Victory TV presents The Reflection Show. Experience the world of music with the DV and Dax on Starlife. Hano uzasanga amakuru y'abahanzi yaba utangiye umunsi ndetse numazemo igihe kinini ese yatangiye ryari ageze kuki afite izenego mu muziki. Sibyo gusa tubaze numuhanzi muri studio akatubwira byinshi ku buzima bwe ndetse kumuka mwana mwisanzuye. Uzabagerera kuri tere ahantu habere igitaramo ninde wagikoze ese nakayeka kuryo kakiranzwemo. Kutirogena top 10 hits. Hano muri Starlight The Business Corner with Nation B. Hano tuzajya tubageza amakuru y'abarwiyemeza mirimo ni gute batangiye ubucuruzi bwabo ese nizihe ngorane n'imbogamizi bahuye nazo. Stay updated on trending stories, fashion design and the world of cinema on Stoba. Hano tuzabazanira amakuru y'imyidagaduro yo mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda mu bizigezwe muri Afrika hakurya amazi magari. Tuzagaruka mu mideli nanone aho tuzabereka uburyo ushobora kwambara n'uburyo imideli ikorwa muri rusange mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda hose tuhagera. Nanjye kandi ndazaho muri tuganire mwe kumubyumva muri Straight Talk The Reflection Show. Leka nongere basuze ukigera kuri Victory TV cyangwa uwabyukiyeho mukomeze kugubwa neza na gahunda za Victory TV nkuko musanzwe kubimenya cyangwa mumaze kubimenyera ni ya gahunda y'ubuzima bw'abastari hano muri kiganiro cya The Reflection Show mukomeze kumenyera hano ni Dadvi kambanze baramutse cyangwa muri handa mukanyo yanyu mumaze kumenyera Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo ndetse n'Amajyaruguru nibagiwe no mu mujyi wa Kigali ariko ntarangira neza mu kiganiro ntago naza kubereka agapfundike cyangwa akari mu gaseke ntarabanza kuramutsa abantu bagiye bakora mariage cyangwa wedding muri weekend imaze gushira bari mu kwezi kwa buki bagutangiriye Zanzibar igisenyi ndetse n'ahandi ku mazi. Reka ngaruka hano muri studio za Victory TV imite ninjirana n'umutumirwa hano dufite nkuko namaze kubabwira. Bringo. Salam. Salam. Vite. Fresh. Meze neza. Meze neza. Ndakubona bifunze. Ah ya. No kwifunga bukwasi cyangwa ni bukwera. Agaru kwifunga. Konzi ko bafunga inkweto. Okay, ubundi wowe style yo kuvuga ngo kwifunga bukwasi bimeze uyumva gute? Kwifunga bukwasi. Sinzi wenda uko mbyumva ariko bavuze ngo kwifunga bukwasi bivuze ngo wihambiriye nta kantu gato yigeze urekora ngo gasohoke hanze. Ah Bringo, nago ikibazo ndi bukikubazaho cyane ndeka ahubwo mwibarize Bringo neza pasi wibwire abanyarwanda bakurikiranye kuri Victory TV wibwire Bringo ni muntu ki cyane ikigaragara nuko uri umwana mutoya ariko uburyo umuntu akubona ushobora gusanga inyuma atariko imbere bimeze gatoya cyane wipresentinga ku banyarwanda barimo bakurikiranye kino kiganiro cya The Reflection Show ubanze utwereke gatoya turi kumwe na muntu cyangwa amazina yanjye nitwa Rukundo Pasia Bolingo. Artistic names ni Bolingo Pasia. Bolingo Pasia. Bolingo Pasia. Artistic names. Mu rugo ni Mahoko niho mvuka mvuka Mahoko ni Rubavu. Rubavu ni wera ni mu burengerazuba. Burengerazuba. Ndi umunyamuziki. Bitangiye ndi muto kugeza aho njya kwiga muzika ku Nyundo mu mwaka wanjye wa kabiri. Kumbe wize no ku Nyundo. Okay, wenda utarajya kure ndashaka intro kuko niba uri umunyamuziki ushobora kuba utubeshya. Turashaka intro y'uburyo umunyamuziki introducing kuko buriya iyo ari umufundi bigaragazwa n'imyiko sima ndetse n'imisumari we uri umuhanzi biragaragara ko ufite gitari ariko ndashaka kumenya uririmba hip hop uririmba rap uri muntu ki ndashaka ukore neza mu nganza abantu amenye neza Bringo ni muntu ki ndavugisha indirimbo yanjye indirimbo yanjye ibanza yitwa umucancuro umucancuro ni inkuru maje muyumve neza uri kuri ijwi bire nakoze numva inkuru ngo hariho umugabo witiraga
yasaga nk'umuntu mushya mu cyaro cy'iwacu, yasaga nk'unaniwe kandi yari afite icyaka ajya kugura amazi. Kubw'amahirwe yarageze ahari abacuruzi, ntiyari afite impamba kandi yasaga nk'umugenzi. Ikoko yari umugenzi ntiyari umutunzi, kubera umunaniro yagendaga nk'umusinzi. Asebera ku muhanda uzira iyo umubabarira, ntasebere ku muhanda kunzira ko yari umucancuro, ntasebere ku muhanda kunzira iyo umubabarira, ntasebere ku muhanda kunzira ko yari umucancuro, ntasebere ku muhanda kunzira. Yes we. Eh Bringo, urakoze, ndimo ndakumva neza, gusa ikigaragara ntekereza mbivuga gatoya mbibwira abanyarwanda, nahoze mvuga yuko Bringo ukimubona ushobora kugira ngo ni umuntu mutoya, just physical appearance, ugaragara nk'umwana. Ubundi Bringo afite imyaka ingahe Bringo? Imyaka 18. Mana utambeshye. Akubeshye. Ushobora kunyereka ubundi warafata indangamuntu Bringo? Okay, nibyo, nta mwana ntabwo ni nta muntu ushobora kugira uruziga cyangwa ubwanwa twita favore mu ndimi z'amahanga utaragira iyo myaka. Simbizi niba wabarariye neza cyangwa ari ariya mateke iyo hari batubwiraga ari amakoro yaba yaratumye bigenda kuriya. Ariko Bringo, mfite ibintu byinshi unteye kugira amatsiko yo kukubazaho cyane no kukumenya Bringo ni muntu ki. Ubundi Bringo avuka mu bana bangahe Bringo, kugira ngo aririmbe gutya Bringo byavuye hehe? Mvuka mu bana umunani. Ndi imfura. Ni imfura? Ni imfura. Urakoze cyane. Navukiye mu muryango aho buri muntu yisanga. Mvuka ko ndi imfura, navutse nkunzwe zange bikunde banshaka. Ariko navukiye ntabwo wahita umujyi cyane. Hari story iri behind ubuzima bwanjye. Nkiri muto abantu benshi batashaka ko nzabaho ngo ngire ahangaha ngeze. Good. Biba mu buzima bwa Afurika, ubuzima bw'Abanyafurika kenshi ntabwo ari wenyine. Niko bakunda kumera. Nakuze kuva ndi umwana, papa ni umunyamuziki. Papa wawe ni umunyamuziki? Umunyamuziki. Uraza kubitubwira neza. Just nakuze mbona iminsi mike muzika mu rugo bandirimbira. Hari isitori mama yabwiye nyine buto ngo naravutse nagakurira kw'imwana ngo avutse ntarire ngo baramushona cyangwa bakamukubita igishyi. Bamukubita igishyi barire, baramufite biranga, akora ibintu byose biranga. Ako bavuga ati igitekerezo uwavuze amafirimbi twe nako aba muzima. Kuyambwira ko sinzi ntarambeshya. Kuva uwo munsi mu mutwe we yumva ko ubuzima bwanjye ahantu buzahurira na muzika. Niyo mpamvu no kujya kwiga muzika, njya kwiga muzika nigaga S4, nigaga electronic. Nsigiye kujya kwiga ku nyundo, maze umwaka umwaka wose niga. Ntabwo batinze no kubyumva, bumvise nyine ko nicyo nagenewe kuzaba kubera story y'ubuzima bwanjye. Hanyuma muri uko gukura nabaye kwa nyuma igihe kirekire nkunda kundirimbira. Urebye ijwi rijya niryo ryanyesuraga cyane. Niyo mpamvu ndirimba ukumva birasa nkaho ndimo ndirimba gakondo ariko iri mixe n'ibindi bintu. Urakoze cyane, wenda tutarinjiramaho cyane mu buzima buri deeply, ndashaka kumenya neza collaboration, ikintu nashaka kumenya ahantu wakuye umuziki wawe muri famiye yawe. Misemenya neza yuko papa wawe yari umuririmbyi. Nakahe karirimbo wibuka papa wawe yaba yakubwiye yaririmbaga? Hari indirimbo papa yigeze wumva yaririmbye nawe wumva? Wambari kwandira imbere ndirimbo gato papa yaririmbye, ku buryo nawe nanakureba akavuga ati umwana wanjye sha. Okay, nyinshi. Okay, niyo naririmba. Uzi papa wakunda kabisa kuririmba, kumva akavuga ati umwana aribyaye? Ubu ndaririmba gospel ariko ngiye kuririmba indirimbo imwe isa nkaho ari karahanyuze. Akunda ya nagiye urugamba rushyushye mama wambyaye mutera gahinda.
nababyeyi nabishaka mama wabyaye ngo ndeze gutsinda nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba ubundi Bolingo nk'uko basanzwe ubimbwira Bolingo bigaragara yuko wari utubwiye ko wari ugeze mu wa kane segonderi ntabwo tubwire segonderi wahise uparika wikomereza umuziki wo kunywa kugeza uyu munsi ku Nyundo uracyahiga warahavuye imeze bite ese wumva wasubira ku ishuri ukajya ukarangiza amasomo yawe bisanzwe ukabona diplome n'abandi ukabona gukomeza umuziki bimeze tuze guhuza ako kantu no ku Nyundo cyangwa uvuge uti n'ubundi dukora kugira ngo tuzashake amafaranga tuzabaho iki n'iki ukantu uze kugabuza neza umbwire neza umuziki ko ni njye ubwawe ni ubuzima bwanjye intambwe nteye ari muzika ibintu byose bihuje usanga ari muzika kuba nagiye kwiga umuziki na amahirwe ndetse n'icyerekezo cyangenewe Imana yampaye bivuze ko kare yanjye y'umuziki icyaba cyose nzayikomeza niba no kwiga muzika nzarangiza nibishoboka nzanakomeza nige muzika kugeza burundu ntabwo mu mutwe njye ntiganya ngo nzasubira mu mashuri asanzwe niga ikindi kintu ntabwo navuga ko byananiye n'ubusanzwe abantu benshi baranzi wenda abo abantu twiganye barabizi ntabwo nari umusuka mu ishuri kenshi ntabwo nabaga mfite rimwe ntabwo ndi uwa mbere akenshi yego ariko ntabwo ari kuvuga ngo ni uko ishuri ryananiye nta nigaga bangiraga nubwo ubyumva ariko ibyawe turabibona niyo mpamvu nyine nagiye muri muzika ndetse sinzi neza mu buzima bwa muzika ya Bolingo tuninjire neza noneho ku Nyundo wahagiye ryari ku Nyundo umunsi wa mbere ni ikihe kintu cyakubayeho ukinjiramo ni akahe kantu wahise wumva ubuzima bwo ku Nyundo n'ubuzima bw'iwanyu mu rugo n'ubuzima bw'ishuri wahise uvuga ko noneho winjiye neza muri kariya yawe ukumva ese koko uko numvaga umuziki naho ngeze bimeze bite ukumva nyine nawe urumva ubohobotse ni akahe kantu wakwiye ku Nyundo ukavuga uti ku Nyundo kabisa ni sawa icya mbere nkinjira ku Nyundo sinabyumvishaga gusa nkikandagiza nk'ikirenge mbonye abandi bagenzi banjye abanyamuziki tugiye kubana ubwo nino nagiye numva ko ndiho nibwo nagiye kumva ko mfite ubuzima bwanjye mu biganza nibwo bwa mbere naririmbaga mbere yuko njya ku Nyundo ariko hari igihe uba umuntu areba ariko atarenza amaso areba hafi kwinjiramo hariya byatumye ndeba kure mbona icyo nshoboye kandi ibintu babikwihishemo wowe utazi kubya explora utarabimenya iyo ugezemo hariya baragufasha no kugira ngo ubimenye hari ibintu byinshi namenye ko nakora ntari nzi ko nshobora kubikora na kare karirimbo waririmbiye ku Nyundo kambere umaze kumva yuko umaze gushobora ukwiye kubisa ko noneho iki kintu ndirimbye watu muri karitsiye amenye ko Bolingo yize ku muziki ndirimbo yarimbiye ku Nyundo kambere yambere bayita sakabaka sakabaka ko wanyihishemo kandi wari inshuti nizeraga none dore umpambiriye nk'ishyamba inyamaswa z'inkazi zirantonomera ku mutwe ese mawe uri he ngo unyize ngo iryamu kururira tinda ariko nirihera mawe wambwiye ko sakaba kutamushira amakenga nanjye ndanga ndakunanira ese mawe waza ukaburanga sinzongera narimwe kwica amatwi ese mawe waza ukaburanga namenye kwi byo wambwiraga ari ukuri ese mawe waza ukaburanga
kubaza ko ndirimbe ndirimbe. Mhm. Utubwiye ko umwana ufite imyaka 18. Mhm. Ikinyarwanda uvuga icyo bandi kugikora. Ah. Ntabwo nshobora kuvuga ngo ni ibintu nasomye cyangwa nize. Gusa nawe byarantunguye kumva ko bitangaza abantu njye numva byoroshye. Numvaga kuri njyewe ari byo kinyarwanda cyanjye gusa bishobora kuba ya mbere watubwiye yuko ari umucumbitsi umucancuro kuvuga story y'umuntu wa mbere uza muri karitsiye akangira amazi akagenda iki n'iki akaza agarigoricyo inkuru ni inkuru nakuze numva inkuru wakuze umva inkuru ko hariho umugabo wihitiraga yasaga nk'umuntu mushya mu cyaro cy'iwacu byari byo koko cyangwa barandikaga narandikaga yasaga nk'unaniwe kandi yari afite icyaha akajya kugura amazi kubwo amahirwe yageze ahari abacuruzi ntiyari afite impamba kandi yasaga nk'umugenzi koko yari umugenzi ntiyari umutunzi kubera umunaniro agendaga nk'umusinzi umuyaga uhuha wasebeje umugabo ku karubanda asebera ku muhanda abuzira nkahita mbaza umuyaga ati iyo umubabarira ntasebere ku muhanda ku nzira hanyuma nuko ntarangije igitaro cya kabiri nicyo gihumbiyemo story amaze gushira inyota yavuze ko yanyweye amazi akora mu mufuka ngo yishyure amafaranga aramucikaga hasi agiye kuyatora umuyagura yahuha agwa mu mugezi utemba arayahomba yahuye n'uruva gusenya buri cyo yishyura arakubitwa kuko yari umugenzi ntiyari umutunzi kora sikisubiramo umuyaga uho washyize umugabo ku karubanda asebera ku muhanda w'uzira iyo niyo korasi wa mugabo mu Rwanda niwe muntu w'umustari mu Rwanda wandika akakwemeza bose bandika neza abonzi gusa mo twagerageje kuganira Dani Ivumbi Ivumbi yandika neza pe yandika neza kuri njyewe niko mbyumva ariko n'abandi ndabonye mba numva bize Dani Ivumbi mbona ukuze cyo kuvuga ahantu wandika uburyo wandika okay ufite ibazo byinshi nakakubajije nuko umwanzi w'ibyiza ari ibihe umwanzi w'ibyiza niba ariko ufite ibyo ushaka kuza kukubaza mu Rwanda imbogamizi umaze guhura nazo kugeza ubu ngubu mu gace gatoya ndi nkazihe Boringo imbogamizi umuziki aho numva ushaka kugera nawe nagumva wava na Bruce Melody ufite imodoka y'iki n'iki n'iki imbogamizi mpura nazo ni uko ubwoko cyane cyane ubwoko bw'umuziki nkora twavuga nka genre cyangwa style umuziki nkora ntabwo ari umuziki nyine umenyerewe mu matwi y'abantu indirimbo zanjye ikindi mu Rwanda usanga ikintu bita popular music pop music gifite imbaraga urugero afro pop ama style ameze kuriya icyo kintu gifite imbaraga abantu ntibarita ku bundi bwoko bw'imiziki ariko umbe wakora iki none kugira ngo bihindure wumve ko kabisa turashaka kugira ngo wowe Boringo kwanza ni nawe amahirwe ufite amahirwe ya mbere ufite nuko injyana urimo abantu batarayimenya ufite task iri kugira ngo uyimenyekanishe ku bantu bayimenye nawe ube burya kenshi bimaze kubona icyuho niho hantu uzamukira ntubizi none icyo cyuho ni cye kintu wumva wakora kugira ngo uzamukiremo kuko niyo yabaye amahirwe ufite kuba nta n'abantu batarabimenya neza ikintu cya mbere nakora ku giti cyanjye ni ugukomeza gukora cyane nkakora indirimbo nyinshi kuko bituma numva nanjye ndi umuntu niba nkoze indirimbo ishobora gutanga inama kuri rubanda cyangwa mu bandi bantu nanjye ubwanjye nkakora indirimbo nkumva iranshimishije mba numva nayisangiza abandi nabo bakishima hanyuma ikindi ntabwo nakwikorana ni uko nta nabivuzeho nk'ubu mfite bendi ducurangana kunyundo dufite band tujye tuzarangiza umwaka utaha yitwa umuriri band umuriri band ni band yuzuye ndi umugitarista wayo ndi na band leader turacyiga nabo tuba dufitanye gahunda yuko tuzafatanya cyane cyane ko ndashaka kuzajya nkora music live music kuzajya nkora record is in live urumva iyo band ni ikintu cy'ingenzi kizamfasha hanyuma ntabwo nyine nkuko nabikubwiye sinakwifasha nzakenera production nzakenera ibiki urumva bizasaba ubufatanye bw'abantu benshi bazagenda baza badufasha tugafatanya kugira ngo tugire ahantu tujya nakahe kantu kihishe ku nyundo kari hanze ku buryo umuntu kuko intekereza ku nyundo ari ikigo cy'ishuri kimeze nka interina niko ugenda niyumvisha iyo umaze kuvayo nakahe kantu ugera hanze umwuka wo hanze usanga n'abahanzi bo hanze cyangwa umuziki wo mu Rwanda cyangwa ahandi kuko umaze kwiga umuziki karimo mu nyundo katari hanze ku muntu kuko mwebwe mufite ikintu burusha wa muntu utarize ku nyundo
nicyo nshaka kubwira umubyeyi kura cyane mutoya umuntu ufite umubyeyi umubyeyi ufite umwana mutoya ukeneye kwiga kunyundo kugira ngo arekure umwana we nawe yumve ko ahantu agiye ashaka kwakura ubuzima buzima kandi akazava umuntu w'umugabo cyo nshaka kubwira umuntu cyo mu cyambere navuga kunyundo tuhigira cy'ingenzi akenshi bafata abantu bafite skills bakoresha competition ugacuranga ukaririmba bakabona ko ufite impano hari ibintu uzi gukora uri skilled mu kintu runaka iyo maze kubona ko ufite impano bagiye gukomeza kugwereza ubumenyi kuri iyo skills yawe nayo ukayizamura ariko bahita baguha ibintu bitaruzi iby'ingenzi knowledge and attitude knowledge ni ubumenyi bwinshi nyuma ya skills ushobora kumenya ngo ibi nkora byitwa ngo iki bisobanura iki niba iki bihuriye he ku buryo imaze kumenya ibyo bintu byose by'uburyo bwinshi uhitamo nawe ibyo ukora ukaba wabasha no kuzabisobanura abandi cyangwa ukabyigisha ikindi ni attitude imyifatire discipline y'abanyamuziki ni ikintu cy'ingenzi ahantu hose urakoze cyane ku gice cya discipline ashatse kuko baza tunasoza minota ya tugendanye ni ikintu cy'ingenzi kuvuga ngo discipline ya mbere hari nicyo kintu cya mbere ugomba nanone kwitaho kuko hari uburyo umunyamuziki agomba kuba hari uburyo umunyamuziki yitwara bitandukanye n'ukundi muntu wese abaho cyane cyane abanyamuziki rero n'abahakunda abanyamuziki ukuntu tuzi bitwara baba barara mu kabari baba ari indaya benshi bo kubera inuze hiti zabo abenshi dusanga riza ati baba baranyweye urumogi ni cyo kintu tumaze gufata akenshi abenshi baba bamaze kujya mu bihome ubwo skills nyine discipline wabavuga ngo discipline navuga ngaha nkuko bivuze ikintu cya mbere urabanza bubaka muri we impamvu numva ko ibyo bintu byose babikora ni lack of confidence ntabwo ubwo babiyizeye ko ibintu bakora ari byo cyane ngo bafite bagire iyo confidence ihagije ikintu cya mbere bagukorera bakuremamo icyizere kuko barabanza bakugusobanurira ibintu ubusa nk'urimo umwijima bakakwereka umucyo bakwereka ibintu bikora ni ibiki bakabigusobanurira wamara kubimenya hanyuma ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kuvuga ngo ndanywe inzoga ariko ndirimba neza kuzi tekinike zindi ushobora gukoresha ukaririmba neza ntabwo ushobora kuvuga ngo nzajya wenda njya mu bakobwa kugira ngo nduhure mu mutwe ndirimbe neza cyangwa nkore muziki neza hari izindi tekinike nziza zituma ubikora apana ibyo bintu bahita biyumvishaho bakakwigisha gukontorora amarangamutima niba wandika nk'indirimbo nk'ubungubu niba naranditse nk'umucanshuro ya ndirimbo naririmbaga niyanditse neza ku buryo ushobora no kurira mbyiyumvisha ku giti cyanjye mbyiyumvisha muri njye ko ari byo ariko nzi ko nabeshye ni inkuru ntabwo wavuga ngo wenda yabayeho ni ibintu natekereje ariko urabanza ukishyira muri mudu icyo kintu kugira ngo nibyo uririmba umuntu ashobora kubyumva akumva nayo amarangamutima arayumvise urakoze cyane reka dusezera tunashimira abantu bakomeje gukurikirana na Victory TV ubanze undirimbiro akaririmbo ka nyuma tunasohoza hanyuma utange platform zawe ahantu ushobora gusanga Boringo YouTube imbuga zose ukora ubanza tubwire abanyarwanda izo ukoresha then uririmbo ka nyuma dusezera Ok, nkoresha Instagram Boringo Pasya Boringo Pasya BORINGO Pasya ni bisanzwe PACCY nizo platform nkoresha niyo ni Instagram Facebook nayo ni gutyo Boringo Pasya YouTube channel nayo ni gutyo ndumva ari byo ngibyo tutarava muri studio za Victory TV ntekereza yuko yaba ari aba manager cyangwa abandi bantu hano hantu ikintu maze kubona nuko tuba dufite impano nyinshi zitandukanye ukeneye abahanzi bashobora kugufasha mu bintu bijyanye na music band ubukwe n'ibindi ntabwo tuzi turafunikira kuko twasanze tubabwira mu buzima bw'abastars tubazanira abantu bashoboye tumaze kugenda tubereka gato cyangwa sample mu bahanzi bagiye baza hano muri ibi biganiro bya Reflection Show uyu munsi twabahaye Boringo Pasya ku muntu wabashije gukurikirana iki kiganiro cya Reflection Show mwamaze kwibonera kwarite neza ku bantu bo kunyura mwamaze kumenya umuziki babakwereka ibyo biga ibyo bakora ndetse n'ibintu bakora babyumva abanyarwanda tumaze kumenya neza umuziki ni muntu cyangwa ushaka kubeshya ni ikintu kino abashaka kubeshya kure Boringo tukiri kumwe nka tutaragusezerera ririmbira abanyarwanda gato ku muntu ukigeraho neza then azagira iki nabwira abandi bazaba bangana tunasezera tuva kuri sita ngiye kurangiza inkuru yanjye ntarangije umucanshuro hanyuma ndabona ndirimbo indirimbo ya nyuma nakuze numva inkuru ngo hariho umugabo witiraga yasaga nk'umuntu mushya mu cyaro cy'iwacu
yasaga nkunaniwe kandi yarafite icyaka ajya kugura amazi kubw'amahirwe yarahageze ahari abacuruzi ntiyarafite impamba kandi yasaga nk'umugenzi koko yari umugenzi ntiyari umutunzi kubera umunaniro yagendaga nk'umusinzi iyo muyaga washyize umugabo ku karubanda asebera ku muhanda ubuzira iyo umubabarira ntasebere ku muhanda ku nzira ko yari umucancuro ntasebere ku muhanda ku nzira iyo umubabarira ntasebere ku muhanda ku nzira ko yari umucancuro ntasebere ku muhanda ku nzira amaze gushira inyota akora mu mufuka ngo yishyure amafaranga aramucika agwasi agiye kuyatora umuyaga urayahuha agwa mu mugezi utemba arayahomba yahuye n'uruva gusenya abura icyo yishyura arakubitwa koko yari umugenzi ntiyari umutunzi kubera umunaniro yagendaga nk'umusinzi asebera ku muhanda ubuzira iyo umubabarira ntasebere ku muhanda ku nzira ntasebere ku muhanda ku nzira iyo umubabarira ntasebere ku muhanda ku nzira umucancuro ntasebere ku muhanda ku nzira Musa, you're very, very, very talented, bro. Thank you.